Zerera cha Radio Rwanda mukomeje gutega amatwi turi hano karere ka Rubavu mu ntara yo burengerazuba hano rwose ku Kivu n'injoro nahoze nganira n'abantu barabo biyambukira bigira Goma koreba uko ubuzima bumeze kabisa birira sho kuko hanga umupaka mu gitondo saa 12 baba bafunguye bakawufunga saa 4 z'ijoro abantu bakigenda bamwe binjira abandi basohoka abandi binjira abandi basohoka Goma rwose ibintu n'uburyohe navuze ntindaza gutemberera nanjye mu kanya gato cyane ngiye kuhanywa agafanta numva agafanta k'Igoma uko kameze akaroko yemeze rero n'abaturanyi nyine bari hakurya hano tubasuhuza kabisa hano hakurya Igoma imbere izo mureka turebe Kizizo mu Marine kona ikipe areyo zamuka biri gitayihuta cyane abwo kabisa intare za EPR zo zikorera akazi kazo abareyo nabo se biragenda gutena gutegereza tukareba turi mu minota ya nyuma harabona Miche cyane kabisa umukino karangira gongana umutwe neza cyane ragwa haje umupira usubira ku muzamu Irambona Vali arawufata arawuhoza neza cyane aratampoliza mu gake gake ni Radio Rwanda rero ku munsi w'ejo azaba hari umukino uteye ubwoba w'amagasa ikipe Etincelle yakira Kiyovu rwose abayovu bararwana no kutamanuka ni hatari ni umuriro Etincelle ibintu ntago byoroshye hatari tuzongera tubane hano kuri stade Umuganda ku munsi w'ejo ku mukino wa Kiyovu na ekipe ya Etincelle bizaba ari amagasa arizamukira Olivier arabatsika Olivier imbere izo mu Marine Olivier saison pira attention imbere izo arashaka gushota ariko ushota nabi cyane Olivier capitaine wa ekipe ya Marine Olivier wazamukiye muri Interforce aca muri polisi birangira yize muri Marine baba we yarabazamukanye kuri technique nyinshi ariko birangira umupira uteye hanze barakwemeza rero tera umupira muremure gonga n'umutwe imbere zamu rya Marine ariko umupira igarukira mu ntoki z'umuzamu Vali Irambona zamu mu rundi ikipe Marine abantu bashinzwe kureba abakinnyi no kubagurisha uyu muzamu wa Marine muzamwiteho n'umuzamu w'umukongwe kabisa saro ikipe Marine uryamye hasi rero umusifuzi agiye kureba ikibazo agize ubwo nuko bimeze kabisa iminota 5 bongeyeho turi kugenda tugana ku masegonda ya nyuma hanyuma imusanze nabo bari kugenda bagana ku musozo ni kimwe match ya Musanze na Rutsiro nayo ishobora kuba rikomeye hanyuma Amagaju na Gorira nabo bari hafi gusoza mu minota nk'itanu n'ubusa ku busa AS Kigali ifite igitego cyayo kimwe ku busa bwa Muhazi United nyamara AS Kigali iri kubizamo neza iri kubizamo neza nk'abantu umwe reka ndebe ntago byoroshye mw'abantu umwe urutonde ndaje nirwo nsorezaho kabisa muhumura barubajije Ruvuyanga ndaje ndarubabwira akarukomeze umukino ukaburangiye hano kuri stade Umuganda y'akarere ka Rubavu ikipe ya Marine n'ikipe ya Rayon Sport banganyije ibitego 2-2 akaba rero aruko bigenze kabisa abareyo basitarira ahangaha i Rubavu amanota bayatakaza ubu tuvugana rero ikipe ya APR kabisa ikaba ikipe ya APR kabisa ifata umwanya
wa mbere n'amanota 48, Rayon Sport ya kabiri n'amanota 47, AS Kigali ku mwanya wa gatatu n'amanota 37, Gorira ku mwanya wa kane n'amanota 38, Rutsiro ku mwanya wa gatanu n'amanota 38. Amakipe amanuka harimo Vision ya 13 n'amanota 19, Kiyovu izakina na Etincelle ku munsi w'ejo n'amanota 21, Marine amanota 28 ku mwanya wa 14, akaba ari kwemeza Bugesera ya 13 n'amanota 28. Etincelle izakina na Kiyovu ku munsi w'ejo ku mwanya wa 8 n'amanota 28. Ubwo rero nuko bimeze, Abayovu baramuka batsinze umukino w'ejo bazahita bagira 28, banganye na Marine, banganye na Bugesera. Mana nyagasani, shampiyona iracyakomeye, shampiyona iracyari amagasa. Akaba rero ariko nguko ibirori bya ruhago byaberaga ngaha kuri stade Umuganda y'akarere ka Rubavu bisojwe.